Kenana karibu. Merci. Ni fresh. Ni fresh. Urasa neza munsi ba. Thank you Nibisanze. Nibisanze ni ngwara ya. Oya oya vuze ngo uyu munsi. Koro nta kintu bivugaho. Ngiye mbonye umuntu umeze neza mbikiraje. Itayigira sexy nyine urabibona nawe. Nana umeze neza? Meze neza. Umunsi ego. Uyu munsi kuva mu gitondo utangira akazi sangana na. Biterwa n'akazi mfite. Yari akazi kawe katari movie. Kakazi kawe gasanzwe nyine ko kwita ku bantu. Ku bantu? Ku sambiri. Kuba meza neza. Sambiri ugezemo. Ukavamo sangahe. Sambiri zanimugoro. Ubundi nibwo amasaha y'akazi kurayarangiza kuyasoza birangira. Ariko nanone ushobora kubihindura bitewe kubera ko ntawe uri kunkoresha. Uri nyine bosi wawe tw'ubuzima bwawe. Nana ufite abakozi benshi ariko bijya bivugwa ko uri mu barwiyemezamirimo ufite abakozi benshi. Ibyo bintu bivuga iki nana? Benshi sugo biterwa. Ubundi iyo barenze babiri. Iyo barenze umwe baba ari benshi. Imana ihabwa icyubahiro. Nana reka twitangirire wenda winjira. Hari abantu bazi ko wakoze umuziki. Nana ibyo bintu byatangiye gute? Ah my God. Nk'ibyo bintu bizanye gute? Kabisa. Okay. Mana yanjye ibyo bintu biratuma njya kwibuka ibintu byinshi ariko ntabwo umuziki ntabwo narawukoze ariko ntabwo nawukoze nk'ibintu nashakaga ni nko kwiyamiza tu nabikoze kera hashize nk'imyaka icumi n'imyaka icumi haraka brand new video. Ariko ikintu gihari nuko nana ari n'undi muntu mugenzi we dakwina yahoze hano ni watubwiye ibintu byawe jukuno ariko wakuragiye injyana nana yari hip hop cyangwa sha ntakubeka ubundi ntago nzi ibintu by'imiziki nkunda kumva indirimbo ariko ntago nzi umuziki kuryo menya groupe igitekerezo ninde wakizanye nana wabona baranaguhohoteye bakabona wenda bikubereye bakabigushiramo ninde icyo gitekerezo okay ntago na groupe wakizanye ntago navuga ko nkohotera ahubwo hari ibintu nyine nk'abana babadorisa baba bakunda buryo umwana w'umwadoresa wese umubajije ushaka kubiki avuga ko ashaka kuba umuhanzi kubera atari no kuba yabitekereje kuko nyine niyo myaka barimo yo gukunda ibintu byo sinzi uko nabyita Colombe arabivuze kabisa urumva rero bigatuma ibyo bintu ubyinjiyemo ushobora no kubijyamo atari impano yawe wenda ukaba wakwiyamiza ariko wenda nyuma ugasanga nta byuzi cyangwa se si byari byawe nanjye rero nuko byageze nana bivuga ko muzika rwose wayigiyemo by mistake ariko hari sinema uyu munsi uri muri sinema uri umwe mu ba actrice beza dufite mu gihugu nana uyu munsi sinema ntibayeho nana yakora iki kindi à part ya cinéma hari ibintu abantu batashobora fashion design n'ubundi niwe nibisanzwe iteka ryose nk'ibisanzwe nabyo ndabikunda ibintu by'imideri urabikunda cyane ubu kugeza ubu maze gukora nka style zinga ugereranyije zawe wihimbiye zawe ntabwo nabibara kuko ntabwo njya mbishyira mvuga ngo nkoze mbara ariko nko mu mutwe hari igihe hazamo ikintu nkagikora bivuga ngo n'ubundi style ni nyinshi nyine ntabwo ushobora guhita uzibuka ako kanya ntabwo nahita nzibuka ako kanya kabisa nana city made niyo sinema watangiyemo cyangwa warufite iyindi wa oya natangiye kuko city made ni ejo bundi natangiye muri 2014 nkora iyitwa Rwasibo nkora iyitwa Catherine nkora n'izindi hari izo ntajya nibuka ni nyinshi cyane ni nyinshi ariko city made ntabwo ariyo natangiriyeho kwatinga muri sinema byatangiye bite byo byaje bita atari kwa kundi wari utubwiye mu muziki byari ibyo kugadoresa sinema yo byaje bite sinema narabikundaga nubwo byo ntigeze mbona n'amahirwe yo kubikora nkiri muto ariko narabikundaga numvaga umunsi nzarangiza kwiga secondaire numvaga aricyo kintu nzahita njyamo narangije kwiga secondaire njya kwiga sinema umwaka n'igice mpita ngira imana mpita mbyinjiramo casting ya mbere wibuka yagenze ite
non ha casting ha casting ha casting gujye uko ukora nime warize umwarimu wanyigishaga niwe wanjyanye muri rwasibo urumva niwe wambiye ngo ni urumva we yaranzi azina azina director aramubwira ati ngiye uyu mwana ndamwizeye yakora ibi ngibi so no yarambwiye ati naraje bampa script urumva nange narifite ubwoba ariko bari banyizeye ko ntari cyo nshoboye bampa script rero ndagenda ndasoma ariko nta casting yigeze nkora nana city made ukina character navuga ko abari nyine babakobwa urukumva abaslaying abarya life baniba nabagabo ariko ni kukina nyine umeze ariko nizera ko bitandukanye n'ubuzima busanzwe noneho nituza rwasibo ho wakinnye iyihe lore wakinnye nana nari umupolisi sikona na bya bintu uyu munsi sinema igeze he urabona rwasibo yagiyemo urusanzwe ubona n'izindi sinema zitandukanye ariko ubu kugeza ubu harahubona zivari naho zijye urabona tugeze nko ku ruhe rwego twizere ku ruhe rwego sinema nyarwanda iri gutera imbere kuba abantu babikunda kuba abantu basigaye babikunda kuba ba diaspora basigaye babikunda akakubwira ngo wanyoherereje mbirebe hehe n'abanyarwanda ubwabo bataha wenda bavuga ngo kwa kane ngomba kureba City Made numva ari urwego rugwiza kurusha uko twavuga ngo bitangiye kuza wenda bitavuze ko bigeze ahantu heza uko bitarinjiza nk'uko bikwiriye ariko kuba icya mbere ubushake nibwo bushobozi kuba batangiye kubikunda babishaka bivuga ko bigeze ku ntambwe nziza bigeze ku kigero cyiza hari ikibazo kije kiba ugasanga umukinnyi afite izina muri movie bamuhereje na character traits nk'izana na tuvuge nyuma wenda gakomeza yitwa iryo zina bigatuma abantu nyine bamwibazaho ko ari ushobora kuba ari kwateye cyangwa se ari wa wundi nyine babona ibyo akina ariko abayo nta kibazo ujye ugira iyo umuntu aguhamagaye nana bitari muri movie kandi uzi imico nyine ya nana muri City Made oya ubundi abantu bagira ikibazo n'abantu bari hanze mwebwe kwa ko muba mubizi ko muri gukina n'ubundi ntabwo bigira icyo bibatwara kandi noneho kubera yuko twebwe tubikora izina ubayemo niryo bakwita kugira ngo nawe ukarimenyera nawe banakubaza ukavuga ko witwana nawe ukumva nta kibazo n'umuntu yaguhamagarana no kuva nta kibazo abandi bo hanze nibo babona bya bindi ko bishobora kuba ari byo cyangwa atari byo si uyu muntu niko ateye cyangwa baramubeshyera ariko wowe n'abo mukorana ububizi ko no gukina nyine muba mubiziranyeho buri wese aba azi karakta y'undi no gukina hari nubwo abikina bya bindi mwebwe mubona ko ari iyo ariko we akabikina byamugoye ukabibona ko no gukina nyine nana urabivuze neza wenda abantu bajye banabyumva ko nana nyine atari wa wundi ariko nana hari watangiye ni rwasibo rwasibo iyo filme umaze kunyura mu zindi nyinshi hagiye gushira hafi imyaka itandatu uri muri game ufite icyo nakwita highest check cyangwa paycheck wabonye y'amafaranga wafashe kabisa ukavuga uti muri City Made bankubise miliyoni ibi ngibi ni ibintu byiza cyane bituma n'abanyarwanda kazi bakiri batoya batinyuka nana niye sinema ntabwo nkubaza toto amount ariko hari sinema kabisa wahembwe neza ukavuga utanu ndayafashe yes ahabwa icyubahiro ubuse navuga City Made kubera ko niyo mazemo igihe mazemo imyaka ine ya urumva ko of course oya twishyurwa neza nta kibazo reka twikomereze ko biri kuvugwa ko amasinema yanyu aca kuri YouTube abenshi ubu kugeza ubu majority ya sinema nyarwanda ica kuri YouTube kugeza ubu inyungu ni YouTube ahanini niko nabyita ahandi hantu mucuruza ni gute copyrights zaraje bihagaze gute ibyo bintu twebwe ubundi nka City Made uretse no kubica kuri YouTube ariko yanaguzwe na televiziyo Rwanda donc ne kwa masezerano ameze ntago nabyinjiramo cyane kuko ngiye mba ndi umukozi ahubwo naryo ni ibanga bivuga ko n'ubundi ya sinema yanyu ya filme yanyu yaguzwe n'igitangazamakuru kimwe cyacu mu gihugu nyine bikaba bivuga ko ashara n'amafaranga mwebwe ntabwo ari YouTube gusa ariko harabuzi banyura kuri YouTube gusa ego iyo abafashe umuntu yakoze duplicate y'amamuvi yanyu hari ingamba afatirwa bigenda gute ayo makuru ntabwo nyazi ntabwo nyazi undi genda oya
ndangiriza kuri tele nkahita nitahira amakuru muzayibari ikibazo birasaba kugisoma hari umuntu watwandikiye ntaza no kubyibagirwaho gato yatubajije ngo umubaze uti iyo akina wagera hirya ugahura n'abantu bakubwira ko ukina ibyo ukina ubwo ubitekerezaho iki ibika uhura n'ikibazo cyanjye cyaka ngiye kukubazaho akenshi hari igihe umuntu akina ibyo abamo ntabwo urakina nka seni wabayemo byarakubayeho ukayinjiramo neza bitandukanye n'uko ari script ndumva hari irore nigeze gukina nkumva nayibayemo ariko sinyibuka nkumva ni ibintu biri ariko ntabwo nibuka hashize igihe kinini ariko sinibuka ngo nibyo hari igihe bibaho nk'uko umuntu atombaza nyine akakubwira nk'ibintu ugasanga urabikunda cyangwa ukajya nko mu buku ugasanga batetse nk'inyama ariko ntabwo bakorosoro ariko ntabwo biba ari byose ubundi ibyo umuntu akina ni ugutanga message ntagabara uko ariko uteye kuko ariko nteye nakwiyandikira sinakwandika ubuzima bwanjye nkandika n'uko nshaka ko bukomeza ariko baranyandikira nkasanga baranyandikiye bakanyandikira nk'ibintu by'amezi atanu wenda kereka nsezeye cyangwa ngapfa naho ubundi mba nzabikina kandi ntanabizi so umuntu rero ntabwo akora ko uko ateye cyangwa uko abishaka hari n'ukuntu baguha ibintu ukumva birakurakaje kubera ukuntu bimeze ariko kuko ni akazi uba uri gukora ni kontorore warasinye kandi ni pashoni ukabikora hanyuma icyo cy'uko ushobora gukina ibyo ukina abantu hanze baba bakubwira gute iyo muhuye abantu biterwa n'uko abantu bameze abantu buri muntu wese nyine agira uko atekereza agira uko afata ibintu hari ufata ko nana niko ameze cyakora nana akaba yumva nyine ko ni indaya ni ikirara hari n'ubifata ko abizi ko ni umukino kuko mu by'ukuri aba ari umukino nana wakuze ufite abantu bireferaho ukajya uvuga uti uyu muntu kabisa akina neza sinema wumva wari ubikunze igihe kinini uwo muntu wareberagaho ninde ko njyewe najyaga ndeba abantu b'abahindegeye nibo nireberaga gusa wenda nawe ufite abandi bantu kabisa bireferaho ukamukurikira abantu bawe modo uko akina wenda nzakina njye rero nabakubeshye nakunze nkunda sinema ariko nkunda komedi kugeza n'ubu byaranze guhindura nkunda komedi Mr Bean Shariro n'andi mafilime y'amakomedi byarananiye kureba filime itari komedi kuko mba nshaka ibintu bisekeje ibintu biri fani mu Rwanda nkunda Kanyombya nkunda Seburikoko nkunda ba Kibonke nyine nkunda ibintu biri fani ba dabo harya dabo bamwita gute mu bindi bye yitwa bigomba guhinduka nkunda kubireba biranyohera kurusha gufata umwanya nkareba filime nta muntu nakuze nirefera kuko sinshobora gukina komedi kuko nkunda guseka ariko njye filime ziryohera nakuze ndeba n'ubu nkireba ni komedi noneho reka twigendere twihuta cyane cyakubwiye nana n'umwe mu bakobwa navuga ko ari beza muri sinema nyarwanda bidasubirwaho ariko nana ikintu gihari ukunze ibyitwa ibi kuko abantu barimo bakuruganga n'abantu batandukanye bari mu itangazamakuru social media bafite ukuntu bari kugufata nana noneho wowe tugize amahirwe abakunzi ba deplay kuri bicyamutse baba ngaho bashaka kumenyana ntabwo bihagaze gute ibintu by'abapenzi ese twizere ko ibintu biri kuvugwa ari byo cyangwa ibintu biri kuvugwa ni biki ibintu byawe n'undi muntu gutya w'umunyamakuru nawe hari n'ibindi nawe uri kuvuga by'abanyamakuru wapi ayo mapenzi nawe ubareze byakora bawe kivuga umunyamakuru bita byanga oya ni ibintu by'abanyamakuru kubera yuko harangiye hari ibyo nigeze kumva hari ukuntu dushobora no kwikorera n'inkuru twebwe cyangwa tushobora kuba turi abashuti ariko wenda hanze bikavuga ukundi ariko ibyo ntabwo ari byo habe na gato habe biri munsi ya zeru ubwo abantu bari baragushimiye basubize nyine amerwe mwiza ntabwo ari byo pe oya ntabwo ari byo oh yes turi muri korona gatuma ari bitusubize neza
Tanga nukufuga ngo, bino bintu abantu bashaka kugira ngo urukumva bumve niba bashobora kuzajya batonda umurongo bagatanga amasivizi tukazahitamo. Cyangwa se ibintu bikaba biri stable tukabimenya. Oya ibintu biri stable. Biri stable. Umeze neza. Umeze neza nta kibazo. Umuntu ukayirwa ara. Umuntu ukazajya mu ijuru kandi. Umukunzi arahari. Arahari. Umeze neza. Cyane. Uvugana ryari? Mu kanya. Mu kanya kashize. Nari habicuye hano. Azwiru nkunda kuburyo ashobora kubonye ibintu bya comedy yabinyoherereza. Ashobora kuba atari umukomedi ariko nawe areba comedy wenda kagusetsa yazi. Eh nawe arazireba arazireba mezi. Ari nka comedy arebye nyine kagusetsa tu. Oya iyo tubonye aratunyoherereza ariko nawe ntabwo ntabwo yatsetsa ntabwo yatsetsa ko yakoraga azi gusetsa. Azi kurakaza se basi. Eh nijoro. Nijoro batinze. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Mani babare mwireke kabisa kuko reka nkubwire ndabikunda ariko nago nagize abarwe kubyiga narwo nigeze ndimenye so ntago nkunda gukora ikintu nabi pe ntago nkunda gukora ikintu ntazi gukora ikintu numva nyine ntajya muri competition so ndirimbye rero nkabimba nayo byambabaza kandi ntago mbizi nabikoze nko kwiyamiza nabikoze nk'uko abana bakora ibintu by'ibyo byose nk'uko watobaga ibyo wundi ugakina biye ntabwo rero ari ibyo ntagari akazi wakoze warishimishaga umuntu uko wabajije ikibazo cya Kera Mushirupa yavuze ngo abakinnyi bo muri City Media bari kugenda bavamo bashinga ibikorwa byabo we nta gikorwa kiri inyuma ya City Media njye ntabwo nonaha nguwe ndashobora kuzabiteganya kubera yuko biri muri kariyeri yanjye kuba umuntu abari indi ntambwe bateye buretse ko se havemo wangahe Diane niwe wakoze undi ewe yani kuze yari yaragiye i Burayi ariko yaragarutse muri ino season azaba ahari yagiye oya we nyine iyo ntago nyize ariko yari yaragiye so agomba no kugaruka nukuri mwarakoze kuba gushyigikira umuntu akava ku ntambwe ya mbere akageraho avuga ngo wenda ngeze singeze aho nshaka kugera ariko ngeze aho nashimira cyangwa ngeze aho navuga ko hari aho nagiye ndabashimira cyane abakunzi banjye ndabashimira ko bambaye hafi yaba mu mesaje kunshyigikira nkabibona ibikorwa byose nkora hari ubwo nyine ndi ekisikiza ku bafana banjye hari ubwo abafana kugira ngo kuki utwemeraho kandi tugukunda ugasanga ufite nka mesaje nyinshi cyane kuri Instagram kwa social media za Facebook udashobora gusubiza bitewe n'akazi ariko nta muntu bivuga ko ubanga cyangwa udashobora kusubiza mu mwanya muto
ndabakunda ndabashimira bakomeze kunshyigikira bakomeze kumva ibihangano byacu bakomeze gukunda sinema nyarwanda ni byacu kandi kubiteza imbere bifitiye inyungu twebwe n'abanyarwanda bose so abana cyane cyane urubyiruko kandi nuri cyane cyane abakobwa bako nibo nkunda nkunda abakobwa kubera ko nibo bantu bitinya bumva ko bakwiriye gufashwa ariko si byo bafite imbaraga zo kuba bagera aho bagomba bashaka kugera niyo mpamvu mbabwira ngo ntuzatinye ko nta mwene wanyu cyangwa umuntu ufite kwinjiza aho ugomba kwinjira ugomba gukora uko ushoboye kose kandi ukagira wowe wenyine ndavuga ngo wowe wenyine ukicajinga kugira ngo apana kuvuga ngo njyewe ngo reka mbanze nje kwinana ngo nana yarabyanze ngo urumva ngo narabikundaga ariko ngo naciye kuri uyu nguyu ngo yarabyanze no nimba ukunda sinema nimba ukunda fashion gerageza buri munsi ujye ushaka inzira hari inzira kandi ntukumve ko uyu nguyu bitamunyuze bitarimba hariya cyangwa ngo bimbe hariya cyangwa nawe utangiye gukora ibyaha bagiye kurashe kubera yuko sinema igeze ku rwego rwiza navuga ko ishobora gutunga umuntu benshi ushobora gutungwa na sinema fashion igeze ku rwego rwiza nk'ibyo bibanza biri gutera imbere so kuba ukunda ikintu ntuzata umwanya na rimwe gukora ikintu udakunda kuko bizarangira uhombye ugarutse kandi ukagaruka utinze abandi barabigutanzemo